bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muherereye mu mpande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda East Africa n'abari muri diaspora ndabakunda cyane nkuko namwe mudabema kutugaragariza urukundo umunsi ku wundi ndetse mbona babwira ngo comment zanyu ni ingenzi uyu munsi rero turi hano ku ngoro y'ubutabera ya Nyarugenge ku itariki ya 30 benshi murabizi ko mwari mwiteze urubanza rw'umugabo witwa Bamporiki Edouard ndetse nzi neza ko benshi mufite amatsiko yo kumenya tese uyu munsi urubanza rw'uyu mugabo rurabyara iki cyangwa se biraza guhaka iki benshi numvishe bari bafite amaranga mutima ko uyu mugabo ari butahe abandi batarahabwa imyaka isubitse ndetse benshi numvishe batari kubivugaho rumwe aho bamwe bagiye no kwinjira navuga mu rukiko barangiza ukabona babanje kwambaza Imana uti Imana tubabarire ntibize kuba ibintu bibi cyangwa se ntibibe nkuko twebwe tubishaka ahubwo bibe wowe uko nk'Imana ubishaka update rero uyu munsi mbazaniye niyikurikira ese wowe ahuri uratekereza ko uyu munsi urubanza rwagenze gute reka mbanze nkubaze ikintu kibazo mbere yuko nkubwira uko urubanza rwagenze Ni urubanza rwitabiriwe cyane n'umubare munini w'abanyamakuru urabona ko rwose n'ubundi abanyamakuru baracyakurikirana imanza cyane ko kwa rukwezi ubona kurimo imanza ndetse nagiye mbona muri comment zigiye zitandukanye z'umugabo witwa Ndimbati ku munsi wejo watashye bavuga ko ubwo Ndimbati ashobora kuba yatashye na Bamporiki ashobora kugirirwa amahirwe akaba yataha ariko ndagira ngo mbibutse yuko nta hantu Urubanza rwa Ndimbati rwa ruhuriye n'urwa Bamporiki cyane ko na Bamporiki we ubwe yemeye icyaha ariko Ndimbati we akaba yaragizwe umwere n'urukiko impamvu nari ngarutse kuri iki rero ntago ari ukubibutsa cyane ko umugabo witwa Wihore Jean Bosco yamaze gutaha ahubwo nuko nabonye abantu musa naho izimanza mwazitiranyije navuga ngo rero igitumye ngaruka hano uyu munsi ni iki uyu munsi reka mbabwire ngo Bamporiki Edouard ibyo benshi batatekerezaga Ibyo benshi batibwiraga ibyo benshi batigeze banarota ko byashoboka reka nongere mvuge ngo burya itegeko risumbya ibuye kuremera ndetse ubutabera bw'u Rwanda reka mvuge ngo bwubahwe cyangwa se tugomba kubwubaha nta uri hejuru yabwo impamvu nkomeje mvuga gutya nuko uyu munsi kivuyemo mu rubanza rwa Bamporiki nuko Bamporiki akatiwe imyaka 4 ndetse reka nongereho ko ino myaka 4 ayikatiwe idasubitse nkuko benshi mwabyibwiraga nongera mbibutsa ko iyo bagukatiye imyaka isubitse iyo myaka uyikorera mu rugo ukagenda rwose ukaba hari ibyo wategekwa n'urukiko kugomba gukora ariko hakaba hari aho utarenga cyangwa se hari amategeko cyangwa amabwiriza uhabwa ariko reka mbabwire ngo uyu munsi noneho ntago ariko bimeze Uyu munsi Bamporiki akatiwe imyaka 4 yo kujya kuyikorera Mageragere. Nimvuga Mageragere benshi murahitamo humva naho umugabo witwa Ndimbati yarari ndetse naho kugeza kuri uyu munsi umugabo witwa Prince Kid ari. Bamporiki bagisoma navuga imyanzuro y'urubanza benshi baratunguwe abandi batese bavuze kumukatira cyangwa se twumvishije nabi. Atese kukatira uno munino myaka 4 ni Mageragere cyangwa se ni murugo ubona benshi mbese birabatunguye cyangwa se baracanganyikiwe ugira ngo ibyo basomye ntibabyumvishe nyamara navuga ngo nuko benshi batibwiraga ko ibi bintu byashoboka yuko no mugabo yajya Mageragere ari ndo mpamvu ngiye navuze ngo itegeko ni itegeko kandi amategeko ntawe atareba reka nongereho ngo rero yongeye kandi gusabwa ko cyangwa se ategetswe ko kuko iyo urukiko rutegetse ntago ruba rugusaba ahubwo ruba rutegetse bigomba kuba oda agomba kwishyura miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda reka mvuge ngo murabizi ko bari basabye yuko Bamporiki Edouard yahabwa imyaka isubitse ubwo nabamwunganiraga mu mategeko kubera ko ngatigeza naniza navuga ngo inkiko cyangwa se urukiko Murabizi ko Edouard we yaburanye yemera icyaha ndetse avuga ko atazagisubira. Icyabayeho rero nuko urukiko rwarasuzumye rusanga ibyo uwunganira Bamporiki Edouard yasabye nta shingiro bifite kubera yuko uyu mugabo ibyo yakoze yabikoze yitwaje
umwanya yarafite ndetse abikora asa n'uwigiza nkana cyangwa se abikora abizi cyane ko mu bivugo cyangwa se mu byavugiye mu rukiko atari ubwa mbere izi ndonke yarazakiriye aho bivuga ko uyu mugabo yazize ufite business imwe ikomeye aho nubundi hari amafaranga yari yaramuhaye yuko umugore yari yarafunzwe nawe akurikiranyeho icyaha cya ruswa hanyuma yafungurwa akamuha ishimwe ubwo rero murabyumva yuko byagendeye kuri ibyo byose bivugwa yuko bamuriki Edouard kubera ko bitari inshuro ya mbere ibi biba agombye kuba yakatirwa iyi myaka 4 na miliyoni 60 ihazabya miliyoni 60 navuga ngo rero kugeza kuri uyu munsi benshi barahita bibaza iki kibazo tese none nzi neza ko nubwo ndi gusoma inkuru benshi baraza kukibaza tese ubu none nawe niba gimageragere sazambari roza reka mbabwire ngo nubundi umfungwa yose iri hari yahantu nongere mvuge ngo amategeko abayireba cyangwa se ibikorerwa abandi nawe abiba bigomba kumugeraho yaba rukogoshwa umusatsi yaba rukogoshwa ubuganwa ntago bireba umuntu runaka navuga ngo rero benshi basohotse mu cyumba kiburanisha ubona yuko bihebye ubona yuko benshi bacitse imbaraga abandi bati rwose amategeko y'u Rwanda nta mikino agira handa ati rwose ubutabera koko nibyo bukorera mu nyungu za rubanda urabona yuko ari ibintu ariko benshi bibateye ubwoba bati none nimba uyu munsi navuga honorable Bamporiki cyangwa se reka nkoreshe inota yito ko yari honorable murabizi yafungwa ninde utafungwa wowe urinde wo kudafungwa cyangwa se ngiye ndinde wo kudafungwa navuga ngo rero ibintu no kubyitwaramo neza ndetse itegeko tukamenya yuko rigomba kugonga uwo ari we wese yisa turi kuvuganiraho nibwo urubanza rwa Bamporiki Edouard rurangiye ndetse nakongeraho yuko agiye kuba yamanuka Mageragere navuga ngo urukiko rugomba guhita rushyira mu bikorwa ibyo Bamporiki agomba gukurikiza ubwo ibyo gukurikiza nta bindi mutagira ngo ni uguhita agomba gukurikiza kamategeka mugonze akagomba guhita amanuka he amanuka Mageragere navuga ngo rero nuko nyine bigenda nuko birangiye update y'uyu munsi nuko Bamporiki birangiye akatiwe imyaka 4 ndetse aho yarakurikiranyweho icyaha cyo kwakira indonke ngira ngo murabizi yuko nawe yakiyemereye agasaba n'umukuru wacu imbabazi navuga ngo rero nubundi reka dutegereze turebe se niki kizakurikiraho ese Mageragere aho Bamporiki agiye kugororerwa bizagenda bite reka tuvuge yuko nubundi nyakubahwa Perezida wa Repubulika navuga ngo murabizi ko nubundi dukunda gukoresha ijambo ngo leta ni umubyeyi nubundi yitwaye neza birashoboka yuko nubundi no myaka 4 atayimarayo reka rero nubundi dukomeze tuvuge ngo ntakundi byagenda nyine icyaha ni icyaha kandi nanone itegeko rikaba itegeko ntakundi babigomba kugenda amategeko abagomba gukurikizwa reka nongere mbabwire ngo rero twongere twibuka cyane yuko burya niba njyewe ndi umunyarwanda cyangwa se ndi hano mu gihugu cy'u Rwanda singakora ikintu ngo mvuge ngo kubera ko nge ndi runaka amategeko ntagazandebaho cyane cyangwa se njyewe nzagirirwa ikintu cyangwa se nza amategeko azandeba nkuko atari buriya ibingibi byakaduhaye isomo ryo kumva yuko niba Bamporiki uyu munsi agiye Mageragere ndetse navuga yuko nabakomeye nanone murabazi benshi muzi ingero nyinshi cyane zagiye zijya Mageragere zigahabwa imbabazi na perezida wacu reka mvuge perezida nimvuga perezida mudatekereza ikindi mu rurimi rwiza ni nyakubaho cyangwa se perezida nkoreshe iryo jambo agatanga imbabazi rero reka mbabwire ngo amakuru nayo nuko bigenze nuko birangiye Bamporiki amanutse Mageragere na miliyoni 60 ndetse agomba kuzitanga niko urukiko rutegetse ndetse niko uyu munsi birangiye reka nkubwire ngo wowe wadukurikiye
wowe utahwemye kutwumva cyangwa se wowe uri butanga igitekerezo kuri iyi nkuru ruwingenzi kuri twe ndetse nkubwira ngo wowe uri mu kazi cyangwa se wowe utanga akazi ukaba hari amakosa wagakoreramo cyangwa se nge nagakoreramo reka tureke kwitwaza ngo ndakomeye cyangwa se njyewe hari icyo nakora kugira ngo uno muntu mukureho indonke cyangwa se mukureho izindi nyungu ahubwo dukore akazi nkuko bikwiye tureke kuzanamo navuga icene wabo cyangwa se kuzanamo inda nini reka nkoresha iryo jambo ni mubyumve nabi cyangwa se kuzanamo amaranga mutima ahubwo dukore ibikwiye reka nkubwire ngo yari sandura nk'ibisanzwe ndetse twiyanganisha umuryango wa Bamporiki nuko bigenze navuga ngo nubwo nyine icyaha kiba kigomba guhanwa ariko reka mbabwire ngo nkubu aho umuryango we uri murabyumva ko naga ari byishimo nakababaro reka nkubwire ngo komeza ubane na Gasaro TV ndetse tuzaba nibihe byose ciao ciao mukomeze mugire ibihe byiza ndabakunda cyane. Wari wabona company ikugurisha imodoka yarangiza ikayiha akazi kakwinjiriza wigaramiye. Iyo ni Swatas. Ku masezerano ashobora kugera ku myaka itatu, amafaranga mwumvikanye uyasanga kuri konti yawe buri kwezi, ukagaruza ayo waguze imodoka ku nyungu ishobora kugera kuri 60%. Tunakodesha amamodoka harimo umushoferi cyangwa yonyine. Dusanga udukorera munsi ya gare yo mu mujyi downtown ku muhanda uva statistique ugana hahuze gereza nkuru ya Kigali. Ku mbuga zacu at Swatas no kuri 0787024513. Swatas in your services. Gasaro TV.